Mumvirize ku maso yawe protokole ku Davide, protokole ku Davide, protokole ku Davide. Uzabura amaboko ugasohora rimwe niba rimwe kabiri gatatu utanga gusohora udaha urumva uraza kuvugurira uraza kuvugurira ariko ukomeze rimwe kabiri gatatu toba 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 kajinereza toba kajinereza toba kajinereza reba cyane usohora toba kajinereza toba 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 reba cyane imbaraga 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 nawe ukora neza nawe ukora neza nawe ukora neza nawe ukora neza ogeza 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 nawe ukora neza reba cyane imbaraga reba cyane usohora cyane raba baba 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 raba baba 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 raba baba baba uriro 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 uriro
imbaraga zikiza, hari imbaraga z'ibitangaza zikuza ku buzima bwawe. Ayo maso barakira, ayo maso barakira, ayo maso barakira. Reka kugura amaso yawe urumvira amaso yawe cyangwa izo mugihugu, ariko komeza wahurije mu izina rya Yesu. Komeza sobora urakoze Yesu Kristo, urakoze Mungu wetu. Mwizina rya Yesu, amashyi menshi